ukuri, jya wubaha kandi ukunde abakubyaye. Ni itegeko rya 5 ritubwira ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana yawe iguha. Abefeso igice cya 1 umurongo wa 1 n'uwa 2. Ababyeyi bafatanije n'Imana kugira ngo ubeho. Baraye amajoro kugira ngo wowe usinzire. Itoto ufite warikomoye mu mbaraga zabo, none ubu bafite iminkanyari n'intege nkeya. Ukwiriye kububaha, urakwiriye kubakunda, ukwiriye kubahesha agaciro ndetse ukababera ubwugamo bageze mu zabukuru. Imbaraga ufite wazikomoye kuri bo, kandi bigomwe byinshi, bagurisha isambu, bagurisha itungo kugira ngo wige amashuri cyangwa bagushakire urugo. Ubu niwe huramukiwe. Ukwiriye kubakunda kandi ukabubaha. Umva ukuri. Ibyo nibyo bikwiriye umuntu wese. Satani yakoze imibare ikomeye cyane. Ubu ngubu yatumye abasore n'inkumi, abagabo n'abagore, ubutegetsi bw'ababyeyi babukuraho. None ubu ababyeyi nibo basigaye bubaha abana babo ndetse bakabatinya. Ibyo bikaba bizazana uyu muvumo dusoma mu gitabo cy'Imigani 30 ku murongo wa 17. Ijisho ry'useka se akanga kumvira nyina rizanogorwa n'ibikona byo mu gikombe, kandi ibyana by'ibisiga bizarimira. Ntawe nabyifuriza, ariko umva ukuri, jya ububaha kandi ubakunde. Ntugahage bashonje, ntukambare bambaye ubusa, ntibakagukenere ngo bakubure. Ni wowe byiringiro byabo, ishema ufite ni wowe urikomoraho, wamenyekanye bagushakiye inshuti utiyamamaje. Jya wumvira kandi ukunde abakubyaye. Bizatuma uramira mu isi kandi uzabona ubugingo buhoraho, uzabirage n'abana bawe. Umva ukuri, ubaha ababyeyi bawe. Imana idufashe kandi bidushoboze mu izina rya Yesu.